Karame karame nyirishe. Waramutse nyirimanzi. Ahoraho nyirishe mariri y'abacukumbuzi. Nguishe mari shengura. Aya ni shema ry'abacukumbuzi. Nawe uri nyirimanzi kandi manzi urayizi yariyo. Nayizi rwose. Manzi muzamarere niko nitwa mu kivugo cy'abacukumbuzi. Kandi uranazi unyire muzamarere n'ubusanzwe. Twibutse abatwumva usibye kunyita umucukumbuzi nka Nyirishema dusanzwe nyine turi twibumbiye mu muryango w'abacukumbuzi na Nyirimanzi. Nyirimanzi akaba ari umusirikare wagiye mu zabukuru yitwa na koloneli, bagomba kutwumva akaba yarashinzwe amateka mu ngabo kandi akaba agikomeje nyine, akaba ari nayo mpamvu yagize amatsiko ku bijyanye n'ibiganiro tujya dutanga nubwo dusanzwe dukorana ubushakashatsi. Noneho ariko abonye umwanya nyuma y'iminsi yari amaze adahari, yifuza ko twakora ikintu kigaragara kizwi, twabwira abantu tuvuga imvaho, noneho tukajya kureba havugwa Kibogo, umutabazi w'u Rwanda, ku butaka bw'u Rwanda, twageza amaguru yacu tukagira icyo tubabwira kijyanye n'ibyo twabonye, kugira ngo wenda bishimangire cyangwa se bibaho umucyo kuri mwe ku bijyanye tugeze tuva kuri Kibogo. Si uko twabigenje Nyirima? Nuko rwose twagize igitekerezo nk'abacukumbuzi. Yenda reka tubabwire abatwumva abacukumbuzi ko ari ubundi bivuga abacukumbuzi b'ireme ry'umuco n'amateka by'u Rwanda. Umuryango duhuriyemo ushishikarijwe no gushakashaka ireme nyine y'umuco wacu w'Abanyarwanda n'amateka yabo, kubera ko twabonye ko amenshi yangirijwe n'umuco wacu ukazamo indi mico ituvangira. Yego. Ubwo rero tuba dushishikajwe no gushakashaka iteka uwo muco wacu, niyo mpamvu twagiye nyine aho ngaho gushakashaka no gucukumbura. Abadukurikiye rero, reka twibutse gakeya ku byo tuba twaravuzeho kugira ngo tubone aho duterurira tubabwira ibyo twabonye muri iyi minsi. Twagiye tuvuga umutabazi w'u Rwanda Kibogo, tuvuga ibyo byose, tuvuga ndetse yuko buri ubwami bw'u Rwanda n'ubwiru bwariko usanga bijyanye byubake ku mutabazi Kibogo. Ubwo twavuze uko yamanutse avuye mu ijuru nyuma ya Sabizeze na Nyampundu na Mututsi, akaba ari impanga ya Sabizeze. Twavuze ko yururukiye mu mubari haje kumwitirirwa akakitirwa umwana we witwa Mubari. Twavuze byinshi, tuvuga ukuntu yamanukanye inkanda ya Gasani, akamanukana inkota yitwa Yamenge, yaje kwitwa Yamenge, akamanukana ingoma yitwa Ironda. Turanabongeraho ibyo tuzakunze kuvuga, yamanukanye yazanye n'inka umunani zikinzi, inka umunani kandi zifite n'imfizi yitwa Rugira, rimwe na rimwe yita na Rutenderi. Iyo niyo tuzongera kumva ku bwa bagihangana ba Nyirarucyabe Rutenderi. Twamubonye murabizi wa Kibogo, tumubona azenguruka u Rwanda agenda yigisha abantu ngo agaruke ku ntango y'ubumwe. Tumubona rero aherukiriza mu gihugu cya Mungwe, wawundi wavuye ku ntango y'ubumwe akazana amacakubiri. Tumubona ajya gukora imihango myinshi cyane mu bice by'amajyepfo y'u Rwanda y'Iburengerazuba mu gihugu cya Mungwe. Akaba rero mpamvu rero ntitwashatse kumenya usibye ndetse twabwirwaga mu buryo bw'ubwiru twamenye, twashatse no kugira ngo nyirizina tugere aho yagiye akora iyo mihango. Yagombaga gutuma ya nkanda yamanukanye Nyiranyende nako ya Gasani ijya gushyirwa hejuru ya Nyiranyende kugira ngo ya Gasani itsikamire. None rero umuntu twagiye majyepfo, ndagira ngo nawe hatubwire kugira ngo tubavugeho. Urebye twagiye aho ngaho mu gihugu cya Menge nyine nk'uko bivuze cya Mungwe. Ahanini cyane ni muri Nyaruguru. Hariya ikibeho
ariho haje kuva ngo igihugu kibeho Eh. noneho dushakisha n'umuka n'umukaboga ka kibeho cyangwa umuboga uko ari imihango yahakorewe noneho tujya no mu rya kibogo nyine kubera ko ariyo twakurikiranaga ahitwa mu rya kibogo dusanga ubu habaye mu karere ka Huye ariko icyo gihe hari muri Nyaruguru hanyuma rero twakurikijeho kujya ikiruri cy'abasizi ubu ngubu aricyo cyahoze ari ikiruri cya kibogo ikiruri cya kibogo cya kindi ahubwo abasizi nabo bita ikiruri cya kibogora ubundi abasizi bavuga ngo ry'ikiruri abantu bazi nk'ikiruri gucyo muri nyarwo habasizi ariko mukuri intebe y'abasizi mu ntebe y'abasizi mu ntebe y'abasizi ariko mukuri twaje kumenya ko bayita ngo ni ikiruri cya kibogora cya kibogora ariko mu buryo busanzwe ari ikiruri cya kibogo ubogora kibogora yekomeza ndetse n'abasizi twasanze ngo bitwa abazisi ari urucuzi abazisi uriya basekarama babagorozi bariya tuzi ni urucuzi ni abazisi kariya gasozi ka kiruri rero katwibutse ko n'ubundi ari ak'umwami ni Mazimpaka iyo Mazimpaka yahaye abasinga bahariya bo muri Nyaruguru kubera ko aribo bari bashinzwe ubusizi ubwo yabonaga nyine ko bazisi bazisi aba ako gasozi icyo gihe nzabona ariba yamutuye n'igisigo cyitwaga inka zigira ishorera inka zigira ishorera ye hanyuma rero umwami Mazimpaka nawe amuha ako gasozi ka kiruri ariko kazaba kiruri cya kibogo cyangwa se kahoze ngira ngo urumva ibyo ni ibya nyuma ari naho haje kuba intebe y'abasizi twari dusanzwe dusibura nk'abacukumbuzi yewe dufatanyije na UNESCO yo mu Rwanda nibyo rwose biragaragara ko rero Mazimpaka mu hariya wumve ko nawe Mazimpaka umwami burya mu bijyanye n'ubwiru nawe yari umusizi nawe yari umusizi hari isiko yasize byinshi yari umuzizi yarazisi yarazisi buriya babahaye buri umuntu yakibaza kuki yabahaye umusozi kibogo yashyizeho ikiruri aha buriya wagerageza kutubwira impamvu buriya uko bigaragara bitewe no kubwira ubw'u Rwanda n'iby'u Rwanda byose bishingiye ku mutabazi kibogo kibogo nyine kibogo u Rwanda kibogo isi niko tunabivuga byanze bikunze hari hagomba kuba intebe y'abasizi kuko habaye inteko ya kibogo yego uriya iriya mihango yose bagakora kibogo mu kiruri yari inteko hari ya nteko tugira iyo bagabaga byinshi igitero mabizi mu muco w'u Rwanda mu ngabo z'u Rwanda kurema inteko baremaga inteko icyo kirero cyabaga ari inteko koko yashyiraga cyari ngo kibaga gifite yari nk'inzu ifite nk'inkingi imwe nicyo kiruri nicyo kiruri yego kizaba kiruri inteko kandi inteko niho bakura imitsindo yo gutsinda uwo barangamiye yego kuko rero abaga barangamiye kwa mungwe ibyo biruri ibyo byose cyari cyari cyo kirazwi cyo cyo muri nyaruguru hari hanare nirenge n'ugwasoze kirengeye kiswe kiruri yego kiruri nyine bigaragara ko yohere Mazimpaka yoherejeyo abo basize abazisi kugira ngo ahantu hatibagirana kandi nyine bakomeze guhanga ibisigo kugira ngo uyu murage utazibagirana ujyanye n'ubumenyi bw'isi n'ubw'umucunguzi wayo yego murabizi ko na mbere hari igisigo nyine cyahimbwe na Nyirarumagawa niwe washyize iyo ntebe kitwa ngo umunsi ameze imiryango yose mu by'ukuri bwabaga avuga Nyamususa sibyo yego wa Nyamususa wagiha umugore wa Gihanga ariko byose ni umurage wa kibogo mukuri bari bakomeje kugira ngo utazibagirana nkuko yashyize intebe y'inteko kibogo bashyira intebe y'abazisi
yego ubwo nta gitangaza yuko rwose bagiye barondera aho hantu kibogo yashyize inteko nabo bashyira naho bashyirwa inteko y'abasizi ubwo suko twakibonye suko kimeze uko kimeze rwose kandi umwami maze impaka wibuke ko nawe yari umusizi yari umusizi hari nko bisigo bye byinshi kimwe cyitwa singikunza ukundi yee yasize ari umwe mu ndashaka kuvuga ko ari umwe mu bantu nabo babare kubakure bazisi ari umunyiginya we ntiyari umusinga ndetse akaba ngo yaranabonye ko abazungu bazaza mu Rwanda ibyo tuzabivuga mu buryo bwihariye yuko aho yavuze ngo bazagaruka abahaye ubuki ku mwambi n'umuneke yuko ngo bari abashyitsi bazagaruka abo bashyitsi bazagaruka kandi n'uzabakira abo n'abazaza ejo bundi tuzababona ariko ubwo tangwa abangabo bakomuntu wese abanga ni abongabo n'uzanabakira iyo tuzabikora ikiganiro cyihariye yego ibare banga ryabyo ni mazimpaka urifite tunongereho ko hariya mu gihugu cya Mungwe cyo mu majyepfo kandi ko Mungwe ari se wa Sebarundi uzabyara na kiriya gihugu uzategeka na kiriya gihugu cy'u Burundi kiri hepfo buriya tugira icyo dupfana rwose iyo uzamutse mu bimanuka by'ibanze twasanze ko kiriya gihugu cy'u Burundi nacyo gifite amamuko mu Rwanda ibakomaho kuri Mungwe wa Rurenge vimwe na Jeni n'abarenge mbese ukomeje muri twe turabasinga ari abasinga b'abarenge n'abavandimwe impamvu zaga duhuza byose se Barundi ni uwa Mungwe wa Jeni ya Rurenge oya cyangwa Mungwe niyo wa Rurenge Mungwe vimwe na Jeni ni bene Rurenge akabyara se Barundi noneho Mungwe abyara se Barundi bakora ni gomwa nabandi benshi n'abanyamuzinda noneho rero ibyo twagiye tubivuga kenshi ubwo tubonye iby'ikiruri cyari ikiruri niburaya ni mukakurira ngo ushobora kwasura yava ko ari hehe mu karere k'ubu cyangwa mu murenge ubu ni mu karere ka Huye ukaba mu murenge wa Karama ariko naho hakaba harahoze kera ari mu karere mu cyahoze ari komini Runyinya ariko mini Runyinya urebye hari mu rugabano n'ubundi ubu ngubu rwa Nyaruguru n'akarere ka Huye akarere ka Nyaruguru na ka Huye yego rwose ku buryo nabo basinga bazi si cyangwa babasizi bamwe basanga muri Nyaruguru bari muri Rugeminhwaza mwene Ruzibukira we ari mu gipande nyine cyasigaye ari Nyaruguru ariko abandi nk'abandi twabonye basigaye nyine aho ngaho mu ikiruri kiri mu karere ubu ngubu ka Huye mu murenge wa Karama ariko hose ubwo hahoze ari mu gihugu cya Mungwe nyine ari we se wa Sebarundi ajya Sebarundi wambwiye ko ubwo niwe bariya bami b'i Burundi bitiriwe bakorera ubushatsi wanyuma wambwiye ko ari nde urumva ibyo tuba turavuga murabizi ko umwami abami banyuma Barundi bakomoka mu Rwanda bava ko bakomoka kuri rusatsi hoze twa Karemera akaba ari umunyinya w'umuki ubwo sese umusindi ni umunyiginya n'abanyiginya babaye ni Nyamuhanzi nabi ni Nyamuhanzi koko bakomoka kuri Ndoba ni Ndoba ni Nyamuhanzi wa Ndoba nibyo ko bagiye biyoreje bagakuraho izi ubwami yahozeho urushatsi ariko akomotse mu Rwanda ni ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi n'abamashira aho ngaho noneho ubwo hari umwami witwa Jabwe niwe wa nyuma wa Nkabata akaba umwami Jabwe wa Nkabata Nkabata wa Bakimani cya Rurenge ni muri iyo line muri iyo linye yari ubwo rero ubwo tuvuga Uburundi cyangwa byubatse Burundi abo baje ubunarushatsi yaje akomeza iyo nzu ya cyame nawe abayinkwigiza umurenge kugira ngo nyine sikudeta yarakoze
cyangwa se nina ariko yagombye kubekera ku mico yarisanzweho ngarundi bari barahanuriwe ngoko umuntu uza mwamukurikira ngo azaza ari mu ruhu rw'intare ari intare nyine rushatse wowe rero warutuye uburutse Rwanda waruturutse Rwanda yarabizi yarazi ubwo buhanuzi agenda rero ngira ngo yice intare yari yaramaze abantu yari baga mu rutare piyo ngiyo yambara rero uruhu rwayo abaturage baravuga ngo arabakijije ku mwami wabo yananiwe kuyibakiza yatungutse rero bati ngo ntare nyine rushatse niwe uzatiyora cyamara nama akaba aturuka kwa Karemera niwe Karemera ahubwo ni Karemera mwene Nyamuhanzi Kasinzi ni Karemera Kasinzi mwene Nyamuhanzi yego urumva twivugiraga ivuka ry'uburundi ariko noneho ngo twari tukiri mu bungwe kwa mungwe babandi wundi ugometse bitewe nuko yari afite inkanda ya Nyirankende tubona ko Kibogororo mu mihango wakwibutsa abanyarwanda cyangwa watwumva impamvu mungwe yari yigometse iyo twagiye tubivuga mu biganiro byinshi wenda reka tubibutseho gato twabonye ko mungwe ubi nimwe na Jeni bene Rurenge Rurenge kamuvandimwe wa Kazigaba ndetse na Nyirankende bavuye mu aribo bimanuka byavuye mu ijuru by'ibanze noneho ariko mu buryo busanzwe bene Kazigaba batetse ibihugu by'irasirazuba barimo Kabeja barimo Kimenyi Kagesera barimo Gahima baje gutura hariya ku Muhima ubwo ni iburasirazuba bo ngabo noneho icyo kiburengerazuba nanone y'amajyepfo hazamo bene Rurenge barimo Mungwe na Jeni ariko by'uburengerazuba n'amajyepfo Jeni akaba yari umwami w'abami niwe wahawe amabanga y'Imana niwe amabanga y'Imana niwe yabikijwe ku isi mu gikingi mpuzabikingi cy'umwami Imana izubashyerezo mwagakondo yagasara nyirankubo ayo mabanga y'umumana yabikijwe Rurenge mbega ni nk'aho ari umwami w'abami buriye ubwo buryo rero ku buryo umwami w'abami wasimbuye bo Rurenge muri iyo nzu yabo ni Jeni ariko none se mungwe yaje kwigomeka gute mungwe rero nawe yahawe inkanda ya Nyirankende nyirakuru yego inkanda y'abakuru cyo gikomeye cyane niba mungwe nako niba Jeni yahawe ingoma muvandimwe yahawe inkanda yego ingoma bwo n'umuragiye w'ubwami inkanda nayo ikaba nka identity ya y'umubyeyi ya mama icyo gihe twavuga ko abanyarwanda bari matrilineyere cyangwa se gukomora identite kuri ba nyina byariho mu buryo busanzwe byariho yego ni nayo mpamvu nyine nyina nyirabasinga twabonye ko Kazigaba barongwe mushiki we Nyirankende bakabya nyirabasinga nyirabasinga akaba ari wongurwa na Rurenge werongwe mwishiko we ariko nawe abasinga bakamuka kabiri mututse yarongwe sukiranya wa Nyamundu na Sabizeze yego ariko urumva ko abantu bavutse biswe abasinga abasinga rero bakaba bakomoka kuri nyirabasinga kuki batakomoka kuri Gasinga oya Gasinga araza nyuma ahubwo Gasinga rikomora kuri nyirabasinga kuko niwe wayeho mbere Gasinga nuko n'ukomoka kuri ba mungwe nawe arahari mu bisekuru twabivuze mu bisekuru by'ibanze urumva Gasinga rikomora kuri nyirabasinga ahubwo ariwe kuko niwe wabayeho mbere nyirabasinga okay nibyo koko noneho ubwo twavugaga rero oya ndetse n'abacyaba nabo urumva bitiriwe umunyirakuru wabo niwe ariko navuga umusekuru uya nibyo bagarurwaga nibyo byo mwibanze bongiye kugarura uriya nyirarucya yahagarariye Nyirankende yego niyo mpamvu ko yarongowe na Kazigaba ahoze ari gaho kugira ngo bibutse bagarure ibyo bintu bya kera abimanuka by'ibanze bicunguwe bicunguriwe muri nyirarucya na Kazigaba
hongira kuri mu muryango mushyashyo witurwa guri uko byanahoze hose iyo byitirwa abagabo bakera ndetse nabo ngira ngo baha gaciro cyane umudamu ntibitangaje rero kuba arakera baragahabwaga kubera ko ubona nyine imiryango y'abanyarwanda ikomoka ku mugore none se ubundi ikomoka ku mugabo ubundi nagasani nyirankuba batanze ikiganiro kivuga ngo ubwiru bw'izina rya ku nkanda yagasani nuvuga ngo ubwiru bwacu buba ku nkanda kuri mama yego ni naho banavuze ngo umuntu ajye avuga ngo ndakurahira inkanda y'abakuru yego yego ndakurahira inkanda y'abakuru bakando kunda yashaka akanirahira avuga kuri nyina urumva ariko uziko buriya no gushaka umwamukurikira kenshi babanzaga gushaka nyina ndo ni nyine nyine rega uraguriza abami bategeka isi n'uyu munsi batinye kubirenge byabanye sko kugira ni mu muragurize nyine umugore uzamubyara ngirango niyo wazaga mbere nyina rega ni nyine nyine n'ubuze umwana si nyina nyine ntubizi so kuba mu Rwanda ubu rushyira imbere ababyeyi nuko n'ubundi byahoze ntabwo ari bitungurano ni kamerano biriya bintu ni kamera no se karemano eh ahubwo uri ya karemano ni ugushyira abagabo imbere nabo bakwiye kugira ariko usanga ko uko twarezwe n'uko tuzi banavuga kwiga kuvuga ntibava ngo ntange materinere kejo ni mama utwigisha uwakongeje ukuri uruhande madatange mu cyongereza madatange ibyo birazwi ariko gusa wenda tuba dutenze kuri iyo ngingo kugira ngo abantu bayumveho bikomereze rero Kibogo mu mihango ye kugira ngo azagarure abantu ku ntango y'ubumwe yego kuko mu ngwe tubonye uko yagomye we yagomye bite nuko inkanda ya nyina yagira kuru yabatiranye ndayifite ubwo gifite babavandimwe ubundi mbere bakomoka kuri Rurenge n'abakomoka kuri Kazigaba twaravuze ko babahuriraga ku musozi wa Kigali buri mwaka ahabaga intango y'ubumwe bose bakayihurira ubwo cyari ubumwe bari mu itegeko ryari mu ry'ubumwe biza kugira igihe ryo wanambazaga mu ngwe yanga kuza kuri Kigali ati bajye bazi wanje ni njye ufite inkanda y'abakuru ya nyagende bati bajye banzi wanje ubundi abo kwa Kimenyi bavaga mu Gisaka bakaza kuri Kigali na wa mungwe bakava mu bungwe bakazamuka baza kuri Kigali umurwa mukuru wabo none bagahurira kuri mu Kigali twarabivuze umurwa mukuru wakomoka kuri Kimenyi Kagesera wari Isakara barazaga kuri Kigali umurwa mukuru wakomoka kuri Kabeja kwa Kabeja wari Nyamirembe ya Humure yego barazaga umurwa mukuru wakomoka kuri Jeni umurwa mukuru wari Buhangari ya Nyakinama bazaga kuri Kigali na mbere rero abakomo kwa Mungwe urutabo rwa Mwanda niwo wari urutabo rwa Mwanda kuri Kigali iyo mirwa yose ita uko ari ine igahurira mu rwo hagati wa Kigali bivuga ko Kigali nayo yari umurwa uhatsindi kuva kera kuva mu manuka by'ibanze kuva kera rwose kandi ntigire nyirayo ikaba nyine isangano ryabo ry'ibyo bimanikwa bya mbere mu ngo rero ati nawe bajye bazi wanjye aho kuza ko duhurira hagati kandi barashakaga ubumwe ikintu cy'ubumwe ni ikintu gikomeye rero nyirishema ikintu cy'ubumwe ni ikintu gikomeye cyane kuko n'ubu ngubu umuntu wigometse ku bumwe bw'igihugu urebye n'ibyo twita existential threat urumva uba igihugu cy'u Rwanda nticyabaho nta bumwe bafite ubwo rero icyo tuvuga ntabwo dufite ntidushobora kubaho ni urupfu nyine intambara ziriho zituruka ku macakubiri gukiza intambara no kugarura abantu ku bumwe yego urumva rero ubumwe utava ngo niwo kwa Mungwe utava ngo niwo kwa kanaka ahubwo ni ndi kandi urumva ko cyari bari barabikemuye bashyira hagati uwo murwa bawushyira ku bundi bagombye kujya naho kwa Rurenge kubera ko ariwe mwami wari umwami w'abami ariko urumva ko ibimanuka bya mbere byari byarashyize icyo cyicaro hagati
kugira ngo hatazagira uvuga ati ndabyihariye. Mungu rero ashaka ko bijiwe ngo nuko afite inkanda ya gasanyo. Niyari byanavuzwe na Jenny warazwe ingoma bivugwa na Mungu. Bivugwa na Mungu. Mungu ya Mungu. Ah, niyo Mungu ya Mungu. Kwigomeka kwenyine. Buriya rero nungire bo. No dukunda no kubivuga buriya muri ya mibare y'ubwiru. Aho turavuga ko ubwiru rwa narubwiru bw'isibye n'ibintu bya kera cyane. Ari byanyine irage ry'ibanze ryahawe rurenge n'ukuri ry'ibanze bene ryo waritatira. Bakarema intambara. Buriya mungwe mubare y'ubwiru bwakwiriye isi nibivuga Adamu na Eva niko bivuga. Muri ya mibare y'ubwiru. Buriya niyo tubyumva muri za Bibiliya n'iki byose nibyo babasubiramo ariko bifite ibanze hano. Ibyo tuzabigarukaho ariko batwagiye tunabivuga. Rero twizire rero. Kibogo rero aza mu gihugu cya Mungwe, reka twikomereze bya Kibogo. Cyari cyatuzinduye aza mu gihugu cya Mungwe afite iyihe misiyo. Yaje ashyira ikiruri hariya kiruri, yiswe kiruri. Yego. Yari afite misiyo yo kugira ngo azamenye aho inkanda ya Nyirankindiri azashyire hejuru iya gasani avanye mu ijuru kugira ngo iya gasani itsikamiriyo nuvuga ngo ace nubwo ni ukuvuga ngo ace amacakubiri. Ni ukuvuga ngo yaje muri misiyo yo kugarura ubumwe bw'abanyarwanda. Ni nacyo yongera guhuza abo bari baragomeye intango y'ubumwe. Intango y'ubumwe ni mpamvu yabanje no kwigisha igihugu cyose azengurutse agenzereza kwa Mungu kuko ariho misiyo yari iri. Yego. Arangije rero agomba no gukora uwo muhango nyine wo gushyira inkanda ya gasani na mbega no gukuraho identite ya kera. Yego. Kugira ngo ayicunguze identite nshyashya. Yego. Ya gasani. Ibyari bya kera by'amacakubiri abicunguze ibishya. Mama wa twese inyoko muntu yamunzwe. Yego. Ayicunguze inyoko muntu nshya ya mama wa twese gasani. Ariko Kibogo yamwitaga Ganisa. Yamwitaga Ganisa no ni urucuzi. Ni urucuzi kera abanyarwanda nyine iyo bashaka kuzimiza rimwe baracurikaga urunimi rwe. N'abasizi nyine urumva ubundi byari abazishye. Noneho rero ahantu yakoreye amanutse Kibeho rero aho twagiye. Amanutse Ikibeho rero yahakoreye iyihe mihango kuki yahaje na yaramanutse nyine ajya mu gihugu cya Mungu. Wageze ahantu umubuga mwiza cyane. Ukaba ariwe uriya mubuga wa Ndagubugubu. Ni mubuga wa Ndagubugubu hariya haje no kwitirirwa nyuma komeza komine mubuga. Ahabona umubuga mwiza cyane. Urabona ko amateka yiragira. Yariragira y'u Rwanda riragira. Uwo mubuga niho nano yongeye gushyira ironda. Ariyo ndaro. Buriya ibijyanye na Kibogo kenshi bivugwa mu rucuzi. Yego. Ni ironda cyangwa indaro. Yego. Noneho rero nibwo yakoze ya mihango yabaga ari kumwe n'abigishwa benshi cyane. Akagenda akavunyisha nawe akicira kuri ya ntebe hagati. Yego. Baterekaga intebe eshatu imwe iburyo indi bumoso. Yego. Wakicira hagati akavunyisha arimo gusenga asaba gasani na nyina nyiragasani asaba asherezo na gasani akavuga noneho ati seka seka gasani k'i Rwanda. Rero agasubizwa agasengesho tuzi. Urumva avugaga byinshi. Ariko byabaga bijyanye gukora. Byabaga byo ndigishije aho riza turaza kwavuga naho. Ariko noneho yavugaga byinshi bijyanye no kugira ngo iyo ngoma yafite ingoma y'umurishyo wa kubitaho gatatu ngo imurangira iyo nkandiri. Yego. Inkanda ya gasani nako yagiye ndi noneho yamara kumva nk'umurikiwe agasohoka akabwira aho bari kumwe ati twerekeza. Yego. Ubwo rero nibwo yaje kumenya ari aho ngaho Kibeho. Aho iyo nkanda iri ku rutabo rwa nkanda. Aribwo yaje kugenda nyine akora ibishoboka byose ariko hari abimufashijemo.
twibutse uriya muhango yakoze n'ukuntu hari ikibeho n'impamvu yahise gutyo. Niyo turi kuvuga yego dore uko biza kuza biraza nyuma gato ibyo ngibyo ubundi yari ku mubuga we noneho ari aho rero ntihari nta makarangiro nta makarangiro warangiye kibogo ahari inkanda ya gasani kugira ngo ejo ngo bene imana batazindarira kwa nyamuzinda yego yaje kuhamenye rero aragenda ya nkanda yishyira hejuru iya nyiragendi yego aragaruka rero yihuta ariko ari mu nzira yagomba gusubira mu mubari yihuta abo kwa mungu bamenya ko ari mu butasi kuko n'inyigisho zo ntibari banazemeye neza bo niko kumushaka kumwica ariko arahunga asubira mu mubari bamukurikiza abatasi ariko mbere y'uko ava mu rutaburo nk'ahandi yagarutse ikibeho ahakorera rero umuhango yego kuko yazi ko azapfa aha uwo muhango rero yakoze yafashe igi amagi abiri amagi abiri ayashyira ku mbehe amagi y'inkoko asanzwe ayashyira ku mbehe imbehe nayo kinyarwanda ikibehe kinini bahita ngo ni ikibehe kinini noneho gufata amagi ari ku kibehe ashyira ku kibehe kinini noneho arangije ashyiraho imbazi ni amata bava ko y'inyambo yiriza noneho ashyira kuri iyo mbehe ruvuga ngo ni imbehe iriho amata iriho n'amagi abiri kandi imbehe mu kinyarwanda yo niyo babarizaho noneho niyo baragura urabona ko n'imbehe bayiraguza iragura noneho abitaba bishyira hasi cyane noneho rero arataba ariko urumva buri kintu cyose kiri kuri iyo mbehe imbehe ubwayo ikibehe bagitanga ikibehe cya kibogo yashyizeho imbazi ashyiraho n'amagi abiri ubwabyo bifite icyo bisobanuye ni ukubaza nyine hari imbazi ari ayo mata nuba ngo ndabaza ni ikibazo ndabaza mfite ikibazo subiza amagi igisubiza imbe ikibehe nuba ngo kibehe ikibehe igihugu kibehehe so igihugu cye nako ikibazo cye cyari igihugu kibehehe kibehehe noneho igisubizo yabonye ni ikihe igisubizo yabonye ni ikihe nicyo kibazo nyine kibazwa uyasize abajije ati igisubizo igisubizo hari imbazi ni ukubaza ikibazo igisubizo igihugu kibehe ikibehe noneho ubwo byagomba gusubizwa n'umurage yatanze yego ageze mu mubari ariko igisubizo yabonye nacyo kitubwire uba ntabwo ntabwo ikizu kiraza ntikiraza yego ni iki wasize abajije abazaza abari inyuma ye ni igihugu cy'u Rwanda ariko ubwo ngubwo nyine niba cyari cyakaba u Rwanda ni u Rwanda n'u Rwanda iki gihugu kibe hehe nyine ni u Rwanda ni u Rwanda ni u Rwanda kw'amacakubira kimereye nabi kibe hehe igihugu kibe hehe noneho ubwo rero mbere y'uko bamwica bamusanze mu mubare w'abatasi bo kwa mungwe yarabyo ngo nyuma y'iminsi munani nishira yego muzajye hariya mu mashimwe urumva muhakorere amashimwe wa mugani ngo nindagize ibyo gusaza muzavune sambwa musaza imigara yego noneho uko bibaye nyuma y'umunsi wa munani yego abamukomokaho bayobowe na bene imana umuhungu we baraza ngo bari mu mashimwe bazenguruka ahandi kuri cya kibehe mu mashimwe y'imana bavuga ibintu byinshi cyane twabitaze muri kigali rero ni amagambo menshi nibo baje kuvuga ngo igihugu kibeho kibeho so gikwiye kubaho
ikibeho eh igihugu kibeho akari ari ha amacakubiri urupfu rw'igihugu amacakubiri mungu ya mungwe nuko mungwa ku gihugu kikavaho ayo kugarura ubumwe no gusubiza kuho ku gihugu igihugu kibeho kubaho urumva rero ko kibeho ifite agaciro mu Rwanda cyane yewe nubwo ngo habaye ku butaka butagatifu ariko urumva nyine niho havuye iyo jambo igihugu kibeho kigumye kibeho kibeho cyo guheranwa n'amacakubiri usiye ko yanavuze ko bazagaruka abaza amagi ye n'imbazi ye yego ngo ibyo azasanga atari ibyo azabyubika azubika iyo mbehe niho hanaziye kubika imbehe ngo azabubikira imbehe hagati aho rero hongereho ko kubera icyo kintu cyo kwanga amacakubiri no kwemeza ko igihugu kibaho yewe mvuka aho ngaho hafi ya kibeho nayo ari paruwasi yacu muri Nyaruguru nyine buriya koko muri Nyaruguru bakurikije bagomeje kugira ubumwe ndiho ndabyandikaho n'igitabo nzagisohora vuba ku buryo bagumye rwose gukomera kuri ubwo bumwe kugira ngo igihugu kigume kubaho nkuko kibeho bivuga yego tuyaje no guteroka gato naguha ibimenyetso bibiri byerekana ko warushaga ubumwe abandi banyarwanda icya mbere ni uko umuntu wazanye amacakubiri mu Rwanda burya muri za 59 muri uwo mujyo nyine wa Mungwe nawe ni gitera yego ni gitera cyavutse hano isabura kibona amategeko 10 y'abahutura yazi utakakuruje agaciye yakoze mitingi hari y'ingoma agaciyemo nagaciyemo ndagira ngo agaciyemo gitera eh muri ubwo bwira ravugwa nkuko muri gihe cyo kwa ryavuga ravugwa ikomereze none wari ko cyo nashaka kukubwira ndagira ngo kubwire ngo abantu ba Nyaruguru abaturage ba Nyaruguru abahutu n'abatutsi bashyize hamwe cyo gihe bateye igitera ngo bajye kumwica kubera iki kubera ko agaruye amacakubiri hagati y'abanyarwanda ashyiraho nyine amategeko 10 y'abahutu saya abanyarwanda ndagira ngo nkubwire ko ndetse bari bagabwe n'umutware wabo wa Nyaruguru witwa Mbanda ariko bageze ahantu witwa mu Mpungwe Kagame arababurira padiri musigeho ati kuko ingabo za Kamina zaje icyo gihe muri mirongo muri za 60 nyira muri 59 ishyira ku mwami Rudahigwa yaramaze gupfa ya gihe amacakubiri nyine ya genocide yatangiye cyane n'abatutsi bicwa bwa mbere noneho Kagame arababurira burya logiste yasu musada ingabo za Kamina nyine muri Kongo na Rumangabo arababwira rero ati barabamara ati musubireyo ariko icyo nashaka kukubwira nuko abaturage ba Nyaruguru bashyize hamwe abahutu n'abatutsi bavuze bati tujye kwicira uwo musenzi igitera ugarura amacakubiri bifuje ko igihugu cyabaho ndetse bamubuze na Kagame baburiye basubira inyuma bajya kwica muri umuntu nawe muri ibyo by'amacakubiri witwaga Kanyaruka yewe nagira ngo nakubwire ko yanishwe n'abahebyi b'abahutu ubu ngubu cyangwa se bahoze ari abahutu bivuga rero ko bari bashyize hamwe icyo gihe ibyo nibyo urumva ko nibura bakomeye ntahandi mu Rwanda ahandi mu Rwanda bigeze batera gitera cyangwa banga amacakubiri nk'uko bashyize hamwe ibyo ni umurage rwose wo kuba ngo igihugu kibeho niyo mpamvu rero navuze nti reka kiriya kintu cyo gukomera ku bumwe kw'abantu ba Nyaruguru gikwiye kubaho igitabo ikindi kimenyimenyi ni uko gushyira hamwe kw'abantu ba Nyaruguru ubona n'ubu ngubu hari indirimbo y'akarere ka Nyaruguru ari nayo yabaye y'igihugu urebye Nyaruguru y'abarinda n'abarindangwe rwose iyo barayize abantu bose barayize none reka ariko n'izindi ngero nyinshi ariko zirahagije kugira ngo bumvikanishe ukuntu Nyaruguru mbere ya genocide kuko muri genocide ho barayipangiye barayipangiye cyane bwa bumwe barabusandaza rwose kugira ngo babashe kuhakora genocide ko iri mu turere twashagijwe cyane ariko hahoze ubumwe urabona bari banegereye u Burundi kandi wari umwanzi w'u Rwanda
no kuvuga rero ngo ingabo zari zihari ari zavuyemo na za Nyaruguru n'izindi zose zari ku mupaka w'u Burundi ziri ku rugerero rwa hariya nizo zakomeje n'ubwo bumwe nyine bw'abaturage ba Nyaruguru. Irakoze cyane. Reka rero dukomeze ingingo yacu. Abantu bavumve ko aho twageze nyine warumbaje uti kibaho nanone zite nuko baba abo yarazi kugira ngo bazaze nyuma y'iminsi 8 yego bahakorere iyo mihango baraje muri ayo mashimwe noneho bavuga amagambo menshi bari kuri iyo kibe bati seka gasani k'i Rwanda nibyo munabyumva ryo byose ya kibogo urusekere rw'umwe neza uruse neza w'amahoro n'amahe ego amahakabara abari ingabo n'ubujyango n'umuryi amahakabara ari ingabo butsindira ubukenye n'ubujyango n'ubugingo buke ubutsindira ubusame n'ubusharire yego urutsine nyamunsi n'umwa yayo urutsine umuzungu kishyanga n'umukirambi ngo rugaba rugabo tugabire mu twishuke mu Rwanda ni text ndende nyine tuye kwibwira rugaba rugabo twagisha maze twishuke mu Rwanda twishuke mu Rwanda mu ubwo rero ntiwakwibutsa abantu abanyarwanda kubera ko kibeho n'ubu ngubu ubu yabaye butaka butagatifu haracyo byabihuriyeho n'uwo muhango wa kibogo nicyo twavuga uwo muhango wa mbere yakoreye wironda nyuma akaza kwatabaye majyimbazi n'imbehe nyuma bonga bakaza kwakorera amashimwe yego kuri ubwo butaka bitinze rero hategerejwe umutabazi uzahuza kuko ubwo twabaga ari nk'umuhanuzi ategura inzira yego uzahuza bene Imana ari uzaba gihanga nyuma bisekuru byinshi uvuye kuri kibogo yego uyaje kuba gihanga mbere yuko gihanga avuka ise kazi na nyina nyarukangaga nawo bakomeje misiyo nk'iyo kibogo yaje gukora yo kunga abanyarwanda ariko uwo gihanga yagombaga kuvukira isuhaye yagombaga kumeneka hejuru ya nkanda ya gasani na nyiranyende hari zakizwe kugira ngo gihanga misiyo rero kazi se wa gihanga kugira ngo gihanga azasimbure abo bandi bose yashyire iyo suha yego asa n'uvukiye muri bo ayihaye ubugingo mbese aravukiye sobanura n'isuha abantu banyarwanda bayumva sinzi nabo bose bagize isi aha isuha ibo ya isuha mu buryo busanzwe ngira ngo isuha urumva akenshi iyo umubyeyi agiye kubyara yego nta mazi abanza kuza se niyo suha imeneka ngira ngo imeneka ngira ngo nta bihura ryo bihura ni ya nyuma nanone ya nyuma nyine umuziha umuzi kunka ni umuziha umwana w'umuzi ariko ku muntu ni isuha ni ingobyi ko ya nyuma ku bantu ni isuha ni ingobyi ingobyi ni ingobyi ya nyuma ariko mu kugira ya nyuma isuha ni ya nyuma yagomba gushyirwa hejuru y'izo nkanda yego kuri iyo misiyonaro gukiza ni ya identite ivuye mu rubyaro rw'umuhungu yego ugomba kuzagarura rage rya bene Imana akabahuza kazi rero nawe akaba yaramanutse aho ngaho kazi yaje we nenyere ukwangaga gukora ni ubutasi n'ubundi yego icyo kintu gikorwa kirakorwa barahavukira igihanga witwa Gamenaganza atari abagihanga itwa Gamenaganza havuka impanga na birari bavutse abana babiri witwa Birari na Menaganza no kuvuga ngo gihanga rero nawe yavukiye muri Nyaruguru aho kuruta burwa nkanda ibyo kuruta burwa nkanda wumva se ko ari ikintu gikomeye cyane kandi muri Nyaruguru ni mu Buyenzi yavukiye mu Buyenzi aha gihanga rero urumva nawe ubumwe bw'abanyarwanda icyo ni cya gatatu nzongeramo urumva nawe gihanga ubu ngubu niwe ubumbye abanyarwanda rwese gatwenda ibyo bifite ukuntu biramburwa cyane nibyo twakongeramo bindi nyine bigaragara ariko twagarukaga nuko amaze kuvukiraho bamakazi n'umugore we rero kwagaga barazamutse bagira handi hari umubuga mwiza aha nanone bakinga ndati kuko ari baye nk'insi ati igihugu kibeho ni wabishimangiye nawe wabishimangiye ubundi ni wabishimangiye abandi bari barabivuze mu buryo bw'ubwiru umeze nk'imitsindo yego ariko noneho
kazi yaje ashimanya ati igihugu kibeho ndivango yambazi bya bibazo byose arabishubije mu buryo budasubirwaho kobera ko byaye umucunguzi kandi na misiyo simbura wa wundi w'abanyamaca kubiri na misiyo ari ikomeye yo kugira ngo isuha izamerekeje uzo nkanda akaba yirangije yego yego igihugu kibeho nibwo rero yahise ashyira urugo hariya hariya ikibeho nyine eh ashyira urugo rw'isu rw'abagabe kazi yego be bose arimo nyirarukangaga urugo rw'abagabe kazi haza n'isoko y'amazi y'inkazi bahita ngo isoko ya kazi amazi ameze nk'amatagatifu abantu kuva kera cyose abakobwa n'abaki bose bajyaga gukaraba akaba ari aya ngaya abakoresha ubu ngubu bita ngo amazi y'umugisha mbo ibyo sinza kubisubiza gusimbizi niba ari yo arahari ariko ubwo tuzi ko kibeho ari ya kera cyane ijyanye n'ibyo yego niki nta gitangaza ko aya ari amazi y'umugisha y'inka za kazi kazi baba ngo ni mu kazi uvuga isoko ya kazi ari yo yayo nubwo ntabonye umuntu ntungira utakiri ko nta gitangaza ko ari ayo koko ibyo biroroshye ushobora kureba ko ari amazi y'umugisha hafi ubu ngubu kandi urahabonye ni mu kabande ko gashobora kuba karitwaga cyangwa kwitwa n'ubu ngubu kazi akazi urumva kandi n'ibyo bisoko y'amazi akazi urumva icyo rero aho bibera byiza gihanga akazi nuko ibimanuka by'ibanze n'ibya kabiri ariho bijya guhurira niho bihurira nyine ko ni ubucunguzi niho ubucunguzi bwo kuko gihanga niho ubyara kanyarwanda noneho rero aho hantu rero ikibeho hakomeje kuba urugo bahita ngo ni urugo rw'abagabe kazi abagabwe na kazi abagore b'abagabe bagabwe na kazi uri rukaba rwari hehe kuko aho ntitwahabonye uri urumva oya urumva rwari hari ahitwa ikibeho nyine ubwo kuko tuwavuga ntabwo rero tuve ngo hari umuvumu twabumbye kuba twabonye ariko hari ubwo yahatuye kazi umugabe urugo rw'abagabe kazi hari nyirankende yego ucunguzwe gasani hari na nyirarukangaga ubyaye umucunguzi yewe gihanga ibyo mihango byose byazanwe ikibeho kitwa urugo rw'abagabe kazi yego urabyumva haza n'isoko y'amazi bava ko yuhiraga inka ze na nyuma abakobwa bakajya bajya ngo ku bari kwikaraba no kujya gute yari y'umugisha yego iyo yakomeje ni ibintu bizu kuva kera mu mateka y'u Rwanda nimuntu abaze wenda bakuru baho bazababwira ibyo soko icyo ntamenye niba ririya twabonye cyangwa niba handiri icyo nashaka kuvuga gusa ariko umuntu yabitekereza noneho ukaba wumva rero ko kibeho ikomeye umva noneho se ururiya ari urugo rw'abagabe kazi ari umurwa w'abagabe kazi nuko na nyirarukangaga nyuma bitinze bisiro kuri 12 ngaye uziko Ruganzu nawe burya ari nka gihanga yego nawe ajya mwiju kwa kundi urabizi ko mpande ya Rusanga ashatse kugira ngo amuvane mu Rwanda amujyane Burundi kuko hari havutse amacaka kubiri nyirakabogo nyina se mugishi yagiriye ishyari sero nyirarumaga nyuma yuko Ruganzu yamaze gutanga ati kuki ari we babaza kandi nanjye ndi umugabe w'akazi mushya urabizi ko umwira umukuru yamuvanye mu Rwanda ava ko amunyanye Burundi ibyo biranditse mu gitabo cya kandi shashya 32 bavuga ko umujyane mu Burundi ari kumwambutsa kanyarwa bagira hariya ngo inkuba zigakubita akazamura murabo byumva ari bwo ava ko azanagaruka azanye n'umuhungu we ngo Ruganzu nyirarumaga nawe izina rya zimiriye hariya ngo ajya mu ijuru hariya ikibeho iyi hafi hariya ngo hafi ya Kanyaru ngo niko banavuga ngo hafi ngo cyangwa ngo cyakagomba riba ari iki ni hariya yego niho yazamukiye aka Kanyaru twabonye nyine ariko yari atarakageraho nyine ni ikibeho aho ngaho
No no. Erega kari munsi nubundi naka karere ka Nyaruguru kari munsi gato ya Kibeho. Eh. None wo kageze kari mu kabandi urabibona niko kanyaro. Ubu rero icyo twavuga kindi. Nuko Nyirarumaga nawe yanyuze mu irembo ry'abagabe kazi nicyo bivuga. Kuko ni umurwa w'abagabe kazi nyine hariye. Ni irembo ry'abagabe kazi yanyuzemo. Aho bibera ni irembo. Reka tujye tuvuga bari bacyumve. Nuko murabizi amabonekerwa abaza 81. Yego. Ubutumwa umugabe kazi w'ikiyo yatangazaga. Ubwo muratubwira uwo ari we muramumenye. Ubwo byo tuvuze mu 22. Umugabe kazi w'ikiweho yarabwiye yatumye kubayoboraga igihugu. Ati igihugu kirimo amacakubiri mureke abatunze abana banjye mureke batahe. Mureke batahe. Ni mutareka ngo batahe. Mu Rwanda zameneka amaraso atagira ingano. Kandi n'amahanga azabafasha kuyamena ni mutabamwe bwo guhagarika mu maraso abandi bisi bazabafasha kuyamena aho rero eh bitari inkuru mbarirano nange najya ganyajemo amabonekerwa eh urabona kiriya gihe nari ndiho eh isubanza nari muri sogondere icyo gihe te ubutumwa bwe twese ntawe utarashaka kumenya ubwo butumwa bw'umukazi we kazi icyo ashaka icyo yavugaga icyo cyuko uvuga ngo amaraso azameneka yarakivugaga cyane tukanavuga ngo ariko si aya maraso we akavuga ngo menshi cyane ngo menshi ngo ni muneka ayo macakubiri ngo ariko ngo ko mbona ngo mufite ngo umwiryane n'uwiki kuko twamwumvaga rero ntabwo twumvaga ijwi rye yasaga n'umuntu uvugira kuri telefoni nk'uku noneho n'abo bana babonekerwaga bakikiriza nyine numva ntibagomba kumuhakanya ariko akabatuma ngo genda ubwire abanyarwanda ngo bareke amacakubiri nyine n'abo baheze ishyanga batahe ni ukuvuga ngo ibya mungwe byari bigikomeje yego twasaga n'abari muri leta ya mungwe kandi iyo leta mu ngi imitsindo yayo n'ibya yose byakorewe aho ngaho ikibeho yego nuva ngo iryo rembo ry'umugabe kazi ko ni ya nkanda ya gasane ari umugabe kazi yego urwanda umubyeyi w'urwanda ni wagombye kunyura muri iryo rembo muranabizi umugabe kazi nyirankuba gasane uzi ko n'abahari bawajya babona izuba ritigita Aya makuru ajya ati murebe muzuba kuko ari ubwo abo bana bamubazaga batese waduha ikimenyetso cy'uko tuvugana ati babwire barebe muzuba izuba rikagira rite ndetse uwo mwana abo bana babonekerwaga yabaga areba muzuba nawe umva rero kimwe mu bimenyetso cyerekana ko byari navuga ngo byari surinaturere kuko ntabwo wareba muzuba igihe kirenze isaha wowe ubwawe uwo n'abarebaga natwe tukarebamo ngo turebe ukabonereza nitigita tukabona biratigita ariko tukabura ikintu umva rero icyo kintu nta kindi kintu cyategise izuba kitari inkuba niyo mpamvu tuvuga ngo umwami izuba inkuba na nyirankuba gasane ni inkuba itigise izuba yonyine icyo rwose nanjye narakibonye ntabwo ari inkuru mbarirano kuko twagiye kureba amabonekerwa birenze inshuro imwe urumva hari muri paruwasi yacu ya Kibeho kandi icyo kintu cy'amacakubiri niyo yari message no kuvuga ngo mureke amacakubiri icyo rwose dore uko byaje rero utakikubwira urabyumva nta utakikubwira ndetse tukananirwa kubyumva twese naje kubyumva jyewe nyuma ya jenoside nyine ibaye umva noneho rero umva ko bajyaniye ubutumwa batugikaga icyo gihugu ubwo bari babaye ba mungwe nyine ubwo u Rwanda rwari ni nka mungwe ko mungwe uruva mu macakubiri yego n'abazi ntango y'ubumwe batumye bamwe bameneshwa abandi bakabuyerezwa mu gihugu cyabo hagati yego noneho ubwo babwiraga ubutumwa abo bariho babwiye ngo uwabonekera ni muntu ki yego ngo ni umuzungu bati ntago tubonekera ari umuzungu iyo ni ingoma ya Habyarimana yamubazaga none se yamubazaga atubwo mu butegetsi rwose nibyo
nibo bamubajije kuko baravujyanye uko bigaragara barakirwa muri presidence bavuga ibyo batubona cya ni umuzungu cyangwa ati ntabwo ari umuzungu nibwo rero bavuze ati ataye na muhere batutsi bwo ni umututsi kazi uramwe ngo sumwe bavuga ngo ntabwo ari umuzungu sinigikara ubwo muri hagati na gato muri yombi batubwo ni amayira batutsi yaba umuzungu byari koroha wenda ubwo bumvaga ko Bikira Mariya agomba kuba ari umuzungu agomba kuba ari umuzungu ikindi yego no yese Bikira Mariya n'ubundi agomba kuba Imana ntigira ibara n'ubundi ko byamira kose ariko ariko tumuzi ariko twamuremye tumufite muri twe uziye ko niba mushwanye ari umuzungu ariko Bikira Mariya uri Roma uriya ni umwirabura ukoreshwa mu mihango ikomeye aba ari umwirabura ko n'ubundi yari n'umwirabura tutanabuje n'ibyo n'ubundi na Bikira Mariya usanzwe ari umwirabura burya uzaza ukurikire neza icyo ni ikindi kintu ariko nushaka ujye muri za gugo nushaka ugira ute n'ukoreshwa mu mihango ikomeye ya kiliziya isizo bazana niyo umwirabura burya undi n'ubundi afite amamuko y'abirabura oya birazwi ariko neza cyane Oya byo nabyo impaka ngo nakurikiraga uyu w'abazungu bakunda gushushanya. Oya. Reka twize tukarikiye ku murongo wacu rero. Noneho rero ubutumwa bw'uwo mugabe kazi w'ikibeho, mugabe kazi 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 mwe mu Rwanda sa gihanga. Bwanzwe ubwo hateguwe nyine n'uri bya twabuze kera ibyo byarashyizwe mu mugambi haba ku ngoma musinga umugabe w'intwari twibuka n'undi iby'intambara iganza mwonga nuko byabaye ngombwa ko gasani umugabe kazi w'u Rwanda agaba imizindi impanga ebyiri nkuko mbere hari haragabwe ku isi Rurenge na Kazigaba nyuma akaza kugabwa Sabizeze na Kibogo nyuma akagabwa Gihanga na Birari yaskwira ngo baba na batatani mu mahanga birukanwa bibi kujya imana hagabwe impanga ebyiri yego ibyo twabivuze kenshi imwe yagombaga gutabariza ya mpeke itanga intabazi y'inyampeke no kuvuga ngo igomba kunyura muri rubanda yego indi gakomeza inyura ku karubanda kugira ngo ryahame y'intango y'ubumwe rigaruke akabariyo ntambara tunarimo muri iki gihe bure ariko ikintu turiho ubu buryo niko bigaragara muri ndi ngomba kuba we sindi umusinga sindi wo kwa mungwe sindi wa majyaruguru sindi wa majyepfo hari kimwe cyo nicyo ndi umunyarwanda iyo ntango y'umwe abantu bagomba kuba banyweraho ibyo twabisobanuye kenshi ndi umunyarwanda urabyumva nubwo twari twatangiye twivugira iby'urugero rwacu tureba za kibeho byadukururiye ko wa mugani n'indasano tuvuga n'ibindi kibeho ibumbye byose umva kibeho ibumbye rwose byose rwose nandi umunyarwanda urumva kwiziramo wenda twamaze akanya twazakomeza ku handi twagiye mu kindi kiganiro twagize ku rya kibo mu rya kibogo hari hano hino wambutse umujyi wa Huye hariya ni murenge wa Vumbi wa Vumbi byagahebuzo tuza kugira no mu kibonano cyabisi yego kwa kibogo aho yakoreye umuganura w'ibanze aho abisi bagomba guhurizwa noneho na wa wandi bazati ni gutubwira ubwana rubwira ubwisi aho tuzabibonera kubwiru bwo mu kibonano cya kibogo aho twagiye kuri ngabwe yego ubwo tuzavuga ibyo mu rya kibogo hano muri Huye wahambwe hari ni muri Huye ni muri Huye mu karere mu murenge ngira ngo wavumbi tuvuge noneho n'ibijyanye n'ibyo mu kibonano cya kibogo kuri ubwira ubwo bwaho ngaho bwo mu kibonano cya kibogo uraza gusanga ari cyo gisobanuro cy'iby'ikibeho